السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي بعث نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في خير القرون واختار له من الأصحاب أكمل الناس عقولا وأقومهم دينا وأغرزهم علما واشجعهم قلوبا قوما جاهدوا في الله حق جهاده فاقام بهم الدين واظهرهم على جميع العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اله الاولين والاخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المرسلين وإمام المتقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اما بعد ايها الناس اتقوا الله تعالى واعرفوا ما من الله به على نبيكم من الصحابه الكرام ذوي الفضائل العديده والخصال الحميده الذين نصر الله بهم الاسلام ونصرهم به وكان منهم الخلفاء الخلفاء الراشدون والأئمة المهديون الذين قاموا بالخلافة بعد نبيهم خير قيام فحافظوا على الدين وساصوا الأمة بالعدل والحزم والتمكين فكانت خلافتهم أفضل خلافة في التاريخ في مستقبل الزمان وماضيه تشهد بذلك أفعالهم وتنطق به آثارهم وكان أجلهم قدرا وأعلاهم فخرا أبا بكر الصديق رضي الله عنه عبد الله ابن عثمان نعم لقد كون جل الله سبحانه وتعالى ومنيزة ودوشة وجي كون جل كون ويمان يمنيزة تولي ورحمة أمني ومسومة ياتش وشيمي الله سبحانه وتعالى وهرج إنه محمد صلى الله عليه وسلم أقيه رزمه بجيزة yatoranyijemo Allah Subhanahu wa taala kuri iyi si arangije Allah subhanahu wa allasobanabuhatara amutoranyiriza abasangirangendo nabo kumufasha muri uyu murimo n'abanyeshuri beza twemeranya nk'abayisilamu yuko aribo bantu beza Allah Subhanahu Wa taala yaremye nyuma y'intumwa zose arangije muri abo bantu Allah wa ta'ala atoranyamo umwe abayisilamu twemeranya yuko nawe ari mu babaye beza ariwe abubakarisidike noneho nyuma hakazamo na bariya bandi bagenzi be bayoboranye ubuyisilamu nyuma yo gutabara uko akwiye n'umwihiyubana na muhammadin isallahu ariyiyuwasilamu abandi nyuma y'isilamu turacyakomeza amasomo yacu tugenda twiga twitonze ariko kugira ngo tubashe kugira icyo twunguka turi kurebera hamwe ya masomo yacu ya tarubiya tarubiya turi isilamiya uburere bwa ki isilamu indangagaciro zigomba kuranga umuyisilamu ariko twinjiye mu muryango w'ubu burere mukuri tugomba gutanga uno munsi nyuma y'uko turebeye hamwe ukuri kwa taala mu buryo dushoboye muri ilmu nkeya tuba dufite tukarebera hamwe ukuri tugomba guhereza imwiyimana muhammadin isallahu ari wasallamu uno munsi turi ku kuri kw'abasangirangendo b'intumwa y'imana muhammadin sallallahu ari wasallam twari twabonye bimwe mukuri kwabo mukuri twari twabonye twari twabonye kwemera no kwemeranya yuko bo bantu beza n'ikinyejana cyabo ari icyo kinyejana cyiza nyuma yo gutabaruka kwinduwa imana muhamadi sal llahu alehi wasalama uno ugiye kugenda kurebera hamwe ikindi kintu gikomeye e bafandii Islam di kugirango twumve neza mukuri tugomba kuba ngendo b'indumwa imana muhamadi sallallahu aleihi wasalama harimo i'tiqadu tartibihim filfadl walmanzila katartibihim fi lkhilafa harimo kwemera uko bari bakurikiranye uko bari bakurikiranye mu byiza cyangwa se mu beza طبعاً بكوجي هنا، أبا سنجرانجيندو، أول جوا وربا محمد صلى الله عليه وسلم يركاني شهادة بالجنة لمن شهد له الله ورسوله صلى الله عليه وسلم بالجنة. هذا الحديث محمد صلى الله عليه وسلم هري ونجموا سنجرانجيندو يتنزهوا

الله يمزق مهر الزجور. وعمر في الجنة. عمر الله يمزق مهر الزجور. وعلي في الجنة. علي بن أبي طالب الله يمزك مهر الزجور. وعثمان في الجنة. عثمان الله يمزق مهر الزجور. وطلحة في الجنة. طلحة الله يمزق مهر الزجور. والزبير في الجنة. زبير الله سبحانه وتعالى يمزق مهر أجور وعبد الرحمن ابن عوف في الجنة. عبد الرحمن ابن عوف. الله سبحانه وتعالى يمزق مهر زائتي إجور. وسعد ابن أبي وقاص في الجنة. سعد ابن أبي وقاص. الله يمزق مهر زائتي إجور. وسعيد ابن زيد ابن عمرو ابن نفيل في الجنة. نا سعيد من زيد من عمرو من نفيل نوى أري مرئ الجنة. وأبو عبيدة ابن الجراح في الجنة نأبو نا عبيدة نأري من الجنة الرسول صلى الله عليه وسلم أرآه أفقه حديثه عندي عنده حركوا كم ترى ترى شيا يبدأ ويسلام تانجي كذي عندا بس والله نشيط قاموا بقومهم يعني بامازل الحمد لله كمienia اتى بقى كيهشة انومة ي يكفو غرزانيا يكوتوم في كنا ييتي ni abantu gutambikira no kutamenya umurongo w'imwe n'imana muhammad isa urabona bya sohabaniho abashyiriya bakomoye idini yabo ntabwo wahura n'umushyirire ngo amuganire ku isilamu akubwire ibikorwa byongera imani akubwire ubungubu niba watangiye kubizana kuko bamaze kumenya ko abantu babavumbura uzabona rukoma basigaye bagera gutya ngo ngo ibintu icumi ngo bitanga ngo amafunguro ibintu ngo bitanu ngo bigaragaza ngo umuntu utuje ngo ibintu ngo ibintu ngo batangiye kujya bari ku nyonyombo ukabikidoka kidogo bakerekana ko nabo badahangayikishijwe gusa n'iki n'ibyo bakarifa cyangwa se n'iby'abantu runaka no gushyigikira abantu bakazana ibindi ariko niho idini yabo bayishingiye tukabonye ko idini y'abashinya ni idini ishingiye ku matiku ni idini ishingiye ku rwango ni idini ishingiye ku bantu ngo umuntu wacu ngo ni uyu ngo wuririya ngo ntabwo wari uwacu ngo uriya ngo ni uwabo ngo wuririya ntabwo wajya kuvugana n'umushiya gakubyira ibindi bitari ibyo ngibyo ngo urabona ngo abasuniningo banga ngo wabeshya babeshya abasuniningo bari gutese ngo abasuniningo banga mu mafatima babeshya bakazana abantu byo guhembira gusa urwango ntakubyire inkingi zo kwemera ntiyakubyire agaciro k'isora ntiyakubyire ubuhambare

kandi hari na ma'aya hari a ma'aya na kotar yake gaya cacu da shaku fiye jiramu hau allah subhanahu wa ta'ala a babanu wenda a bagaragaza mu wuri cyangwa ubundi ya garagaje yuko ya bishimiye birazwi sura tu a tauba aho a rasul salama yaragiye gukora hijira wa mwitangi akabana na wa kinjira na yi wuvuma kitanga na yamfaka risu dika radu yallahu an allah subhanahu wa ta'ala agarura izina rye muri korowani

hari imyemerere ku munsi w'imperuka ibi hari kuko inyuma y'imana yayemeye ikayigisha abasangirangendo hari ibijyanye n'inkingi z'ubuyisilamu hari imyemerere bafite hari ibijyanye no kwemerera abamarayika ekara hari imyemerere bafite hari ibijyanye n'ibitabo bya Allah hari imyemerere bafite imyemerere inyuma y'imana haba hari umuntu uri kuri su naka bisa ngaho aba ari uzasanga ariy'amatsinda yandi we aba yafite imyemerere itandukanye ngo twe tubyemera gutya twe tukamanuka tukagenda ku bitabo tukagenda ku igeno

akayemera agapfa akiyemera uwo ni umusangirangendo arerekanye yuko abangaba yarabishimiye raduye allahu ane wumu arerekanye ko abangaba yabishimiye guhu kuza rero igihe uyu nguyu atavuye muri uru ruziga rwo kuba umusangirangendo ntibigaragare ko wenda yari in ryaryangiza umwihangirize mu buryo bumwe cyangwa ubundi warangiza ukazamugira kumwihangiriza ibingibi uba uri kuvugira abashoboja ariko ntaho bihuriye n'idi abantu rero bagomba kwiga bamwe muri isilamu rero aya mazina nayo nyakomojeho ngira ngo ntabangaba inyuma y'imani baravuze ngo nabo mwijuru mukuri kwabo ugomba guhamya ko arabo mwijuru mukuri kwabo ugomba guhamya ko mu ijuru nubwo turaza gutangira kuvuga ati ngo njyewe ntabwo ubon ntabwo ubyemera buriya iki niba utabyemere byo ni idini ryawe niyo mpamvu tuvuga ibintu by'abashyiya rimwe na rimwe ujye bukurikirana abashyiya ubwisilamu bwabo bava muri isilamu bari guhatana ngo nabo ngo abantu bemererwa gukora abayisilamu ngo ibiki ni ariko niba utemera abasangirangendo w'umwihimana muhammad isa n'amahamadi ntiwemere umugore umudamu w'umwihimana muhammad isa n'amahamadi ishaka ko yari umugore we ko yitangiye uw'isilamu twiye koze ibyo yagombaga gukora ni gute turemera uw'isilamu wowe ubwawe bariya basangirangendo bari cyo kuba abayisilamu beza umwihimana yigishije weho aba ari umwisiramu mwiza gutya bafite aya zibavugira bafite aya zitanga gihamya niyo mpamvu uyu ni umusingi ukomeye mu myemerere no kuri aya matsinda burya tugenda turebera ku bintu byinshi nibeho bintu bagiye batandukana hano ahantu isura ntawaryama ese gutandukana ahantu isura muri ubu buryo bigenze gutya bagumya kuba abayisiramu cyangwa ntabwo bagumya ko abayisiramu twariyosobanuye harabasanga wenda barimo kubera ubujiji bakeneye kwiga akbu muisilamu niwo wa mbere yaguyemo bakamubeshyabeshyango ni abayisilamu beza abangabo wenda bafite hukumu yabo ariko noneho abangaba bbirimo barabigize idini bamenyi babyo asanganend sallallahu nbiki wasallam bwabo buri kure bwa basangira ngedo bwamana muhamadi smkandi baedwmana muhamadi salam duhereye kuri abubakar ni bwo wiyisilamuburi nk'uwisilamu bagomba gukurikira no gukurikiza mu gihe ho banze kubisilamu bwa bubakari butari buzima ahubwo weho ntikibazo reka turabirembo mukanya nagira ngo nerekane yuko ukuntu ukuri tugomba kubaha imwe y'imana irabyemeje we urabyangirike ukuntu kuri tugomba kubahereza mu kundi kuri niko twadukomojeho ni ukwemera kugira imyemerere y'uburyo bakurikiranye y'uburyo bakurikirana mu kuba beza n'uburyo bakurikirana mu buyobozi ni ubuyobozi bw'inuma y'imana muhammad wa salama nyuma ye nyuma ye barayoboye ibintu nabyo byazanye impaka mu bashiya mu biki murabizi ko nawe ugira ikibazo gikomeye cyane abashyira ngewe mitiwato ngo ari radiyo allaha uruhande ngo niwe wagombye kubunga umuyobozi ariya msupanabuhanga ari yabaye umuyobozi wa kane ugomba kubyemera gutyo

ku giti cye ngo ngewe ngo ntabwo nemera ngo ubuyobozi ngo ngaba batatu ngo ngo bahuguje ngo ahandi wewe niba kuvugira ahandi radiyo allaha hantu kurusha uburyo yivugiye we urusha kumuvugira no kugira agahinda kurusha uri kuvuga ngo rukumugira ikirwari yuko adashoboye kwihagarara no kuvugana ukuri kwe mu gihe azi ko ari ukwe ibingibi ni ya matico aba ngaba tugomba kubabwira bahora babwirwa turababwira ariko tuzagumya gukora iki kubabwira isha allaha utayala kugira ngo umuisilamu usanzwe wo hasi uri kwinjira idini tazagwe mu kigare cyababashyiya cyangwa se n'abandi bameze nkabo ansaah ndavuga eh gatangie kugira ibibazo mu ngendo hari n'abandi bafite biazoitwa abaibadi nabo bafite ikibazo mu ibyo byose ni imisingi ya -sunna wal jamaa baba baratandukanye

خلق الله بالخلافة بعد النبي صلى الله عليه وسلم بعد النبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر رضي الله عنه لفضله وسابقته والتقديم النبي صلى الله عليه وسلم له في الصلاة على جميع الصحابة رضي الله عنهم واجماع الصحابة على تقديمه ومبايعته ولم يكن ولم يكن الله سبحانه وتعالى ليجمعهم على الضلالة ولم يكن الله سبحانه وتعالى ليجمعهم على الضلالة ثم من بعده عمر لفضله وعهد ابي بكر اليه ثم عثمان للتقديم اهل الشورى له ثم علي لفضله و إجماع أهل عصره عليه فهؤلاء الخلفاء الراشدون المهديون الله أكبر أما قام ابن قدامة ريسوان نقول مكوري تقوم بقوة أبا سانجلان جيندوين وإيمان محمد صلى الله عليه وسلم حيثما قدر من يميره يوكو واروكوية

abasore abana batahari aramushoboza arangiza ahazaho ari kandi arabyemera kari gukemana ni nabwo byagombaga kugenda nta kundi nkuko turi bubirebe ibijyanye n'urumuri uzamukirirwa no kwita saa tasa muri piriza bizazabyemera muzabigenza gute ari gutyo ari gutyo yabyanditse mu igenorye ari gutyo yabishatse n'abagenzi gute n'indwi n'abari bakabyishimira abari bajya gukorera bayi abano bayobozi bose bari radiyo rwaho hantu aha rero biragaragara ko hano igihe gukorera bayari yiyemezaga abana bayobozi ntimwe murabanga ngo dusibye kuzana ni kubeshya abatabazi no kwiruga mu mpaka ukabona umuntu ngo tugewe mu mpaka ngo ntabwo ngo ntarengwa yari kuba ngo bagupe akarengwa yo kuba ari impaka z’iki iyo ibyo byararangiye murahindura amiceri mwajya abantu babe bace ake aba bibereye mu gushaka gukora akazi barahembwa buri kwezi abashyiye barahembwa kubera ko bateze ziriya mpaka kubera ko bagiye bakagaruka bagakora bagakora bakagaruka weho ushaka kubaka idini ryawe kuri gihamya zifatika acana n'ibintu by'impaka byo kujya mu magurupe ngo yimpaka ngo uzaze ngo tujye impaka ngo urebe ngo wari kuyobora bitanga iki izi nyigisho imitabo twazikomoyemo ujya umuntu agenda agasoma agapapuro jya gusoma alibi wa nihaya ya iboni kafira n'ushaka ugende urebe ta ta rekurofa ya n'ibindi bitabo byavuze ku mateka ibi ni ibintu bizwi abaisilamu bose barabita nuafata umwanya wyagenda cyane amagambo nbnu dashaka kumva mukuri rero tugomba guhereza abasangiranyendo b'intuwa y'imana muhammadi sal alayhi alehi wasalama harimo kwemera ko uwari ukwiye kuyobora nyuma y'intumwa y'imana muhamadi sa ah salam ni abubakari radiallahu anu lifadulihi byinshi tuzi no kuba ari mu baisilamu ba mbere هنجي ويسلام وسابقته وقفشا إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم موسى كازا وبطمع نكو يشكي تيرا نكو أنا نايو ها سينزي قوة الشياء بلغة بيدوغة وارو زاكورن هبيا وفقر شديق رضي الله عنه يكوي يقول عن نصر أي ديني الله سبحانه وتعالى إيجيندي kigaragaza ko abubakarisodike ariwe wari ukwiye wari ukwiye ubu buyobozi nyuma y'inwemana muhammad salama murabizi yuko abubakarisodike buriya intumwa y'imana yerekanye ibimenyetso ntabwo inyuma y'imana igize ipowenti adiregite kubera hikima ngivuge ngo uzaba ngo umuyobozi ni runaka ngo ipowenti ariko intumwa y'imana muhamadi sala lah salam yerekanye ibimenyetso yerekanye ibimenyetso by'uko uzaba cyangwa se ugomba kuba umuyobozi cyangwa se uwoabayisilamu bagomba kureba nk'umuyobozi ibimenyetso by'intumwa y'imana muhamadi salllahu alaihi wasalama intumwa y'imana yabyerekeje kuri abubakari ibingi birazwi kuko hano ibintu kudamu damu yabigarutseho inyuma y'imana nta musangirangendo yigeze kwerekana ko agomba gusarisha abayisilamu mu gihe inyuma y'imana wenda itari kwiyumva neza cyangwa se ikindi kibazo usibye ko uwo yabyeretse ni abo abubakare abo gihe ndi kumva ntameze neza abasarishe iki ni ikimenyetso cyerekana kiriya kiro mu gihe abubakare sidiq rw'abasarishe murabizi na wa mudamu يهدي يعني سريكا امام بخاري كو وليا مدامو يجي هيازا امراه جاءت الى النبي صلى الله عليه وسلم في حاجه فامرها ان ترجع اليه فقالت ارايت ان لم اجدك كانها تريد الموت قال فاتي ابا بكر وليا مدام راجع جاك وجدين محمد صلى الله عليه وسلم يكيوز هي انني يكيوز كيما imwe na nyiramubindi na tinta haba kumva ameze neza genda uzagaruke umudamu aravuga ati simba simba usanga isi nkubone uyu mudamu abona ko ashobora kuba arasura atameze neza ashobora kuba ati nze nkasanga wenda warapfuye imwe na nyiramubindi na tinta uzasanga narapfuye cyangwa se ntahari ameze neza uzajye kureba ababakara irangiza isi yakiye na impamvu kari na musilamu yarayakiye irangiza isi ya juba iri iboni muto ya raviya allaho hano

ntabwo nta n'impamvu yo kwandika kubera ko ntabwo allah yakwemera ko hari undi wayobora abayisilamu nyuma yanjye nta n'ubwo abayisilamu babyemera usibye ko bazahuriza kuri abo bakarani niko byagenze no muri waya hari hadihisi imwe y'u mwanya wa muhammadin wa musarama ivuga iti allah abishyire kure ntabwo allah yakwemerera ko abemerera abagira undi bahurizaho nyuma yanjye usibye abo bakarani niko byagenze Baba ni rero ibi byose ni byerekana yuko abayislamu baba sahaba bose bemeje ko ugomba gushizwa imbere akayora abayislamu bakamuhereza baye aba kamwemera nk'umuyobozi ni kandi ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala yari kwemerera abayislamu yuko nyuma yo gupfa ku intumwa yawo bahurira ku muntu wari kubaganisha mu byo kubayobye ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala yari kubyemera abasobanuro ni ntabwo yemeye ko bahurira ku muntu wari ku bayobo ahubwo icyo yemeye ni uko bahurira ku muntu wa abubakare ugomba kuyobora ku bikwiye nk'uko umuntu yazazangunguye ngo abubakare ntabwo umwemerera umwemerera se gutya reka mvuge gatoya kure amateka kubera ko ari ukuntu abashiya bajya bayagobeka bakayagoreka ariko umuyisilamu mushya cyangwa se umuyisilamu ukeneye kumenya hafi ajya amenya ibintu nk'ibingibi n'ibintu byanditse mu bitaro ntabwo byajya gusomata aribudaya wa nihayari bunika fir basanga amateka igihe avuga kuri bano ba kalifa bane uburyo bagiye bajyaho iyo bapfuye igihe byane mu buryo burebure ntasobanura muri iyo odiyo iba ariyo iminota ibarika uburyo abubakare yagiye ku buyobozi murabizi umwemana muhammadisirawahwa aliy'abasiramu imaze gupfa abayisilamu turi kumvamva umuvundume bagiye nyine mu bahuye n'igihunga gikomeye cyane bamaze guhura n'igihunga bahugishwa bahugishwa no gutunganya ibyishingurwa by'umwemana muhammadisirahwaho wa salamu kugira ngo bayishingure mu buryo bwiza abarimo ali na zubeyiri na alabase wa warifadu na abase wa usama n'abandi bari ba byarebaga ku bigendanye no gushingurwa no gutunganywa no kozwa kuri mwiyimana muhammadisilamu bari bahuze bari bahuze kugira ngo batunganye umurambo wimana w'umwiyimana muhammadisilamu ahangaha abashyiriya bahita baza abashyiriya bahita baza ngo none si ngo urunguru abona ngo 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 ba ari nibo bari bahuze Bakari na Umar bo bibereye mu by'ubuyobozi subhanallah ibi bijyanye no koza no gushingura ku murambo yumwe ymana muhamadi salallah alaih wasalama ibinibi byarebag abantubo byarebaga abantu bo muri famiy cyane ntabwo hari uw ari kuzamo akishyiramo wo muri famiyuiaiyompamvubariyo binjiye mu rugo rwa mama yaguye inwaimana muhamadi sa salma yaguye kuwa mama aisha umudamu we kipenzi yakundaga cyane kurusha abandi badamu wa in eh, rama unuf washia wa rawafida nubwo abashia bapasuka bakicwanyaguza migongo n'iki umugore inwa imana muhammadi sau yakundaga yakundag ibyo ya gukunda eh, eh, ni mama aisha ndavuga tabaa nyuma ya khadija Eh, radi llahu anha umugore mu bari bahari yapfuye abadamu webos. be bose bemeranya yuko ariwe nkundwa kazi we nkundwa mu bandi badamu bose mama aisha kugeza n'igihe yarwaye sal llahu alaihi wasalama biabi wa ummi ya rasulllah kugeza igihe umutum wa sallama yarwaye abadamu bose bakemeza ati naje imisi yacu turayitanze nagume mama Aisha hakajya yigora ari kuza ari kwimuka nagume Aisha aya mateka murayazi bashia bashiya murayazi mijinya yanyu mutu bihairikum mijinya yanyu ariko murayazi murayazi niho aba ngaba binjiye kwamamaaisha bagiye mu gikorwa cyo koza inwe y'imana muhammadi sallallahu lahu wasallam no noneho igihe kiba kiba igihe cyabaye kinini kuko murabizi yuko bari bari banahazemo ifite rafu ari bwozwe gute turimo umukorerimo imyenda turimo umukorerimo imyenda salamu ari wa salama aba ngaba bahugira muri ibyo ngibyo kuko ni bo bwa mbere intumwa yari ipfuye hagati yabo hagomba kuza rafu n'abantu kuvuga n'abantu kuzanye ibitekerezo turi kumvikana abavandimwe ba isilamu basi harakuri hari bo barimo ari bari bahangayikishijwe cyangwa se bari kwita mu kureba uburyo bari butunganye n'umwemana muhammadin wa salam abasahani bari basigaye bari bategereje ko bareba bababwira ko barangije noneho bakaza gusarira inwemana muhammadin wa salam mugihe bari muri ibyo ngibyo kubera ko murabizi umuyobozi niko bimeze umuyobozi yapfuye abantu bose cyane cyane abo ibijyanye n'ubuyobozi babikurikirana bahita bareba gute hajyaho umuyobozi kugira ngo umutekano n'abantu gutuza bihita bikomeza ko murabizi hari kaburimu yawe ibiri ntabwo itari ibiri niba ntibeshe aho yavuze yuko raya yusurehwe nasi fawudwa lasi arataraho ntabwo abantu abantu bagumya kuba mu kavuyo n'ibibazo igihe badafite umuyobozi ariko iyo hari umuyobozi

byo muri irani bidafite aho bihuriye n'imwe mu mwanya wa muhammadin israel aho ariyo salamu ba mbere bahise bikusanya bari aba abanshuwaro b'imadina nta nubwo ari bamuhagiwe na ba bubakara ntabwo bari bari babikusanyije bwa mbere muri isakifu ya benisaida ngo abe ari bo bajya kuganira ku by'ubuyobozi bari bategereje bari hano ku musigiti bategereje babwire uburyo gahunda ziragenda وهم أبو أبا أنصار بامزجوتير نمرى سقيفة ديوان ين يسقى فتمس مجلس بني سعيد ودار بينهم الحديث الآتي وتعجب جوجا جانيرا موجا أبا أنصار محمد من يحكم بين الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم ninde urabe umuyobozi nyuma yuko mutume atabarutse mu gihe mutume atabarutse kubamenya niba bavuga gutanga eee ibingibi kubiganira vanusiramu tubyumve neza nahubafiri ntabwo byari ugukunda ubuyobozi ntabwo byari ugukunda ubuyobozi labudarinasi anyakunamaho muri imamu ahubwo ni ngombwa iyo umuyobozi abarutse cyangwa se atanze cyangwa se apfuye cyangwa se avuyeho mu byihutirwa buriya bya mbere hari n'abandi mbere yuko ashingurwa bundi abandi agomba gushingurwa n'undi muyobozi agomba kujya gushingurwa umuyobozi yagiyeho twemerewe kuvuga isilamu ibi ngibi rero byumvikane ko no muri isilamu niko byagenze ntabwo bagiye hariya gushaka kurwanira ngo ubuyobozi yapana ntabwo basaba bakundaga ubuyobozi bw'abandi mu isilamu ntagire uzababeye

tukamwakira tukamuteza ingabo mu bitugu tukamufasha tugomba kuyobora bari kwiganirira ariko bafite inyanya nziza bagira ngo mbere yuko wenda bariya ibyo gutunganya mutume birangira umuyobozi aba yabonetse wakarere aharu hari umwe wahise uvamo murabonga aravuga ati ntakini arimuhagirire ibi byubuyobozi byagombye guhabwa bamuhagirire hajaru

وأبي بكر وأبي عبيدة وإلى الصحابة حرمنا يسوع مري سقيف على كوريبا أجا كونغو يرى أبو سانجان جند كان يجنب مهاجرين عبد أبو بكر أبجيرا عمر أبجينا أبو عبيدة نبان دي الصحابة إيه عرب عمر يا عمر إن الأنصار اجتمعوا في سقيفة بني سعيدة

عمر أما زكوا بجوم فوقوا إيمان صار يا ربي عمر عمر فكلم عمر أبا بكر صديق رضي الله عنه عمر أيتا عبدير أبا بكر إبان أبا بكر تجين دبانا نذهب إلى إخ... إخواننا الأنصار وأنصار ورمي سقيف هاري وأن نذهب إلى جو يوز شوراكو يترى هنغا ها تكتجري زنغو تكتجري جي بكواجي لغو يترى بكشرا هم فذهب ابو بكر وعمر وابو بيد حتى لا يقع الفاس بالراس حتى لا يقع الفاس بالراس فانهم اذا اعلنوا ان منهم امير وبايعوه كيف يخلع ها أه؟ بين ذلك او في ذلك نبغى ابو بكر يرجع كيوتا hari ibyo dutegereje nibyo akumbye gutegereza tukareba iby'urupfu w'iwa imana sallallahu alayhi wasallam ariko bashobora guhita bashyireho umuyobozi ugasaranga bashyizeho umuyobozi mu buryo tutazi abaisilamu nyuma yo gushyingura bakinjira mu kibazo gikomeye cyane cyatuma basubira inyuma kandi dini allah subhana wataala yartuzaiye isha ku nwa y'imana muhamadi sasla inwa y'imana ratwigisha uduhereza uyo birimzagenda tugomba kuramira amaraso no kutavuga uruzanya no gutemagurana kw'abayisilamu muri kano kanya dukonze tukareba ibyabo baravuga tugenda abubakare ni abamara n'abandi basoho bafata inzira baragenda umurimo yafata wabi yaravuga ati ngewe nayise ntegura niba ngira icyo kuvuga icyo ndi buvuge ngo bahageze barinjira omara agiye kuvuga abo abubakare aramubwira ati ararisirike buretse wigira icyo uvuga ahangaha bino bindekere bindekere ahangaha noneho wamara aravuga ati faka arihito andi arudara arihi rimakana ati hi wa rimakani hi wa rimakani abibakara ati ntabwo akugira icyo musubiza ko ntarenze ko abubakari n'umuntu wa hikima yavuze nyine yaba ashaka kuvuga abubakari aramureka ambwira ati wehu weri kuvuga reka nyamubwi fata karama abubakare بكر رفقة وما رفقت يفوز منه بجيزه بين زوج وبين نتقال شكو فكان من كلامه أن أثنى على على الأنصار وذكر فضلهم ومكانتهم ومحصنيه أبو بكر رفقة تنجي رشيمة بأنصار ويوافق شجوم تومي واليوم تنجي جيزب جابو ركن دوابه كن يماني محمد صلى الله عليه وسلم أو ariko ibyo ibyonma ykoibabyiye nahnulumara ibijyanye n'umuyobozi mubiterekee twebwe maashara almuhajirini wa antum liwuzara twe tuza abayobozi bakuru mwebwe muzaba abunganira cyangwa se abafasha iouaibiaeneza iyen'ubuperezida cyangwa se n'ubwami cyanwase n'ubuyobozi ni ibya muhajirin mwebwe muzaba wenda Aba abaminisitiri antum awuzaramuzaba abafasha E omuyobozi ikiraha ngaba mu Islam cyumvikane ntabwo ari uko Abu bakari Siddiq radiyallahu anhu ashaka ubuyobozi cyangwa se kugwanira ubuyobozi kuko abashiya babivuga bamusebya bamwandarikana ahubwo ikiriho ari gushaka arokore hatagira abayislamu basubira namo nyuma yo gupfa ku intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ari kugira hatagira abayislamu basubira namo

umuntu wavuga ngo uriya muntu agakunze gushaka ngo gusarisha ngo abirwanyeyeho yari kubabyize ukuri ibingibi nyaboneka abayisilamu mu tujye tubisobanurirwa tubyumve twirinde ibigendanye n'amarangamutima yaba bashiya twirinde amarangamutima yaba bashiya ubwo aravuga ati rero ubijyanye n'ubuy'impamu ibigendanye n'ubuy'impamu biri mu bakurayishe ibigendanye n'ubuyobozi ni iby'abakurayishe fasita baramwumvira bose baba abanswari bahita bavuga ati nta mpu ahubwo kubaho yinjiyemo hano kare hano kari gufata umwanya ni ntibutyo bimeze ibisigaye ni ibyanyu nkuna kana abubakaro ahangaha abubakaro niho yahise avugira aya magambo aravuga ati نابنو نسم الله هنغا بايعوا هذين رجلين أبو عبيدة وعمر اللذان اللذين مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو عنهما راضي أبوك يا رفو نجيوه نيو مغام هو من أبو عبيدة وعمر اللذين مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو عنه انهم مراتي نعم انهم محمد صلى الله عليه وسلم ياتبع روت سي اريبو يشيمي نعم انهم محمد صلى الله عليه وسلم ياتبع سي اريبو يشيمي ياتبع روت سي اريبو يشيمي ياتبع روت سي اريبو يشيمي ياتبع روت سي اريبو

ose byaragiye batangira kuganira batangira kwemeranya turikumviauvandimwe abaisilamu ni vuga ngo intumwa y'imana muhamadisamo byumvikanye ineza we yerekanye ibimenyetso by'uzayobora arangije abirekira ngendo kandi abasangirangendo bose babyemeranya gutyo ntawe utandukanye n'iki cyemezo abashe bazatwereka umwe mu basangirangendoatandukanye n'iki cemezo keretse muri amateka yabo bahimbye keretse muri ya mateka yabo bahimbye azatwereke uwaje akigumura cyangwa se ntihebeze kino cyemezo bari bafashe bahise bemeza yuko abiba kalisidiyete radiyo allahu anhu ariwe ugomba kuba umuyobozi w'itiyo y'abayisilamu buri musilamu wese amenya uburyo abo abubakariside yagiye ku kubuyoboza nyuma baraje bose bose baramwemeza yaba ari bahuze ku bigendanye no kozi nk'umwana muhammadishe wasolamu n'abandi bose baraje bemeza abubakariside kuri radiyo rava kujyanye nawe mpamara ibintu duhatwawe uburyo yagiyeho bino tugomba kubimenya abavandimwe abayisilamu tukabyigishanya kugira ngo twirinde ibinyoma by'aba bashiya aba bashiya ukweri n'umutihani uri kuri iyi si umuyisilamu agomba kubirinda uko ashoboye uko ashoboye agomba kubirinda tugashyirwa n'amateka y'umwiyimana muhammad israel ku bigendanye n'ubuyobozi bwa Omar ibn el khatab ni umusigire wa kabiri nyuma ya ababakari murabizi abakari we nawe yaratanze cyangwa se aratabaruka

ni ya abubakara iri byumvikana kuko mu buyisilamu sisiteme z'uko ubuyobozi bujyaho ziratandukanye hari sisiteme abantu bashobora gutora nk'uko mwabonye ku gihe cy'inwoyimana muhammadis wa salamu inwoyimana yerekanye gusa ibimenyetso ibindi irangije irabireka abayisilamu baraza baremeza yuko batora abubakara ari ugomba kubayobora ubu ni uburyo bwa mbere mu bundi buryo hashobora kujyamo uburyo bwo kunoma ari nacyo buriya cyabaye ku gihe cya abibakari ubwo yemezaga yuko aramutse apfuye uzayobora abayisilamu ni homari bunirikapapa ntabyo birimo abibakari amukorera tasikiya ni ukuvuga ngo yerekana yuko ari we abona itegererezo ku waislam radhiyallahu anhu kubera sifa yari na na qudama yabigarutseho ibn qudama yabigarutseho ngo yabigaru abibakari sidiq radhiyallahu anhu yari azi fadula za omar hmm? noneho anamukorera nawe tazkiya aramwerekana aravuga ati uyu nguyu ndamutse njyeze aho njya aba we uzakora iki aba uza uzayobora abayisilamu nyuma yanjye bamwe muri abayisilamu uyu umwari bamwita twaba nawe hari byinshi byifadila twakagombye kuba tumuziho nk'umusangirangendo binumwa y'imana sallallahu sal allahu alaihi e wabaye e, mu basangirangendo beza hari amahaditi haditinumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallama zaje zigaragaza e, ibyiza bya umar al-Khattab aho zimwe zerekanye yuko ngo iyo haza kuba muri umma harimo abantu

eeeeh ahuza eeeeh nayo mu bigendanye no guhuza n'ukuri ubwo rero abubakarisidiki radiyo rwaho hanyuma amaze kumuvugaho no kumwerekana icyo gihe abayisilamu niyo mpamvu naho byahise biba nka shura abayisilamu nyuma y'uko bahuye bahaganira y'uko uwo abubakari yemeje cyangwa se abona ugomba kuba nk'umuyobozi kari Omar ntabwo abayisilamu bigeze bamwigumuraho cyangwa se ngo bamwamagane cyangwa se ngo bamwange ntabwo abayisilamu bigeze bamwigumuraho cyangwa se ngo bamwange ahubwo baravuga ati nta kintu kiwe tuzi kuri Omar usibye ko tumuziha ibyiza ibi nabyo byumvikane ko ari gutyo umari nawe yagiye hehe ku k'ubuyobozi rero amaze kwicwa murabizi bamaze kumutera icyuma wamwishimiye agura uru uri majuci wateye icyuma bamara bino tatuabe akamutera icyuma mu nda akamucamara n'iki byabaye ngombwa nawe yuko mu gihe yari arwaye yavuze ku bigendanye n'ubuyobozi bamara bino tatuabe mu gihe yari arwaye arembye yavuze ku bigendanye n'ubuyobozi atarapfa noneho mu magambo ye yazwi yarabuze ati ku bijyanye n'ubuyobozi biranyorohera nshobora kureka ikijyanye n'ubuyobozi nanjye mukazabikora nyuma yo gupfa cyangwa se nkagira nanjye ubonanoma ndamutse mbiretse nkaba nanjye nakora jesite ku wundi kureba nkipfira nkigendera ntutume yabikoze gutyo kandi ndamutse mvuze ngo ni runaka eee

ngiye gutoranya abantu batandatu intumwa y'imana yapfuye ibishimiye bino bibaho niyo mpamvu hari igihe abantu hari sisiteme yo gutora idasabaga abantu bose ngo bajye ku murongo batora ahubwo bemeza ababahagarariye akaba bagenda gutora uzahagarira abantu bose muri rusange niyo sisiteme wamalibine katab yakoze mu gutora umukarifa wa gataka hari abantu inyuma yapfuye yishimiye avuga mpande faza avuga ali وعثمان افغا عثمان وسعد ابن ابي وقاص هون وقتتو افغا سعد ابن ابي وقاص وعبد الرحمن ابن عوف افغا عبد الرحمن ابن عوف والزبير ابن العوام افغا زبير ابن العوام وقتانو وطلحه ابن عبيد الله افغا وقتان داتو طلحه ابن عبيد الله نقفان ويفوز مروا نقفان داتو مريبا باندي تقابوني اتشومي ادنو ايما نيفوز كواها ويجروا تريكويسي

murabizi ko bigeze ngo nabyire nawe umwana we ngo nayobore akaba arababwira ati ibintu by'ubuyobozi ntabwo ari umunyenga nk'uko babyifuza ni ukubazwa ni inshingano mureke nk'umuryango wawe ngenge nzabazwe umwe umwana wanjye mu mureke ngenda ahagije bari bafite iyi mpande nk'uko muri iyi minsi ubona abantu bari kurwanira ibintu by'ubuyobozi bashaka ngo bagiye hejuru bategere ko bagiye kuzabazwa ejo mwumva ni iminsi minsi ngaho urabiyoboramo ejo bakakubagari kandi bakakubaza uburyo ibintu by'abayisilamu babyitwayemo ubwo rero ahita avuga ati ahita avuga ati uyu sayidi we na avemo ni ukuvuga ngo muri batandatu havuyemo sayidi havamo na ni ahomari ubwe havamo na Bakar havamo na yari yapfuye yarirapfuye inama abubayida bane bavuyemo hasigara abana batandatu twabonye impamvu yakuyemo sayidi hatajyamo ikeneyini wabo cyangwa se ngo niya a yamukuyemo abasoha ba rero baragenda ni batandatu turababonye baragenda ahomari aratabaro karapfa babandi batandatu nk'uko ahomari yabibasigayemo umuragi baragiye bari kusanya bafata gahunda baricara ahangaha abashyiya bajya bishyiramo utuntu ngo ngomba ari ngo wari umugome ngo yaravuze ngo umuntu ngo uzivumbura ngo ntababi yifatanya nabo ngo ngomba nabo muri bano batandatu ngo bazamwice ibintu ibintu ukubeshye ntabwo uwo mwari yavuga ngo muri bano batandatu bazabice kandi amaze kugaragaza yuko inyuma y'imana yapfuye ibishimiye ntabwo ibyo ngibyo bishoboka bamaze kwicara no kumvikana ari batandatu tanazala asalasatu minhum batatu bahise bavuga ati twebwe twikuye mu kitwa kuba twayobora abo ninde ni tolha yaravuze ngo ana la uridu alkhilafa nje sinchaka iby'ubuyobozi wa ana uridu uthmani ahubwo ijwi byanjye mu batandatu nyenda ihaye <applause> زبير نواه تفقت وانا لا اريد الخلاف زبير نواه فقط نجينا جسين شاكا يجيبوا وانا اختار عليا نجيش جان جندي هاي علي سعد بن ابي وقاص رضي الله عن الجميع نواه انا لا اريد الخلاف نان جن هارغون شاكا يجينا جنيتي نوبو يوز اختار عبد الرحمن بن عوف نان جن جندي هاي عبد الرحمن بن عوف نقفوغا غانغا هفو يمطلحا نزبير نسعد بن أبي وقاص، هسي عبد الرحمن بن عوف، نعوثمان بن عفان، يناند نعلي بن أبي طالب. أهونغاهو، عبد الرحمن بن عوف، نو وأنا لا أريد الخلافة. nange ntabwo nshaka iby'ubuyobozi hasigaye babiri walakinni icyo ndi kubasaba ngewe anziruni thalathata ayam ni mu mpereze iminsi itatu anzuru hatta anzura fi lamuri ndebe kubigendanye n'iki kintu ciki c'imiyoborero mu mpereze iminsi tatatu iminsi tatatu arayifata ayifata ari kuzenguruka buriya umuntu hagati ya ali na uthman wabaye impamvu z'uko hosemani afata ubuyobozi harimo abdurahamani ibn rawufu yavuze ati mumphereze imisi ngahe mu mpereze imisi minsi ye itatu mw'iminsi itatu ayifata ari kunyura ari kuzenguruka ngo muri buri rugo rwa na enswari yumva bari kuvuga nde hagati ya Ali na hosemani عبد الرحمن بن عوف رافو زينغو سميتو رفرانسي هاي هايمو ريفرانسي لمدة تو جمتيكا رافقتي ما تركت بيتا من المهاجرين والانصار رايتهم لا يعدلون عن عثمان احد رافو رايتهم لا يعدلون عن عثمان احدا نعم لا يعدلون عن عثمان أحد الجميع اختار عثمان أتي ورغوط غوصنا نيوزي من هاد هاريبا نامون إمبري, امبري عثمان بوصف يوكو بونو بيوبوزي هجتي نعثمان نعثمان تكون فيك مفاضل الإسلام وثماني عبد الرحمن بن عوف نورا أزرة غازا نانج إجبير جانجين دهاي عثمان قال أيوب السختياني والدار قطني وإمام أحمد اوا مني بارا أيوب السختياني والدار قطني وإمام أحمد وفوزنغو من قدم عليا على عثمان فقد أزرى بالمهاجرين والأنصار ati umuntu kuri iyi kese uzashira imbere Ali kuri osimane azaba aje kwerekana ko abasangirangendo baba abavuye imaka n'abasanzwe madina imadina na enswari azaba azanye ikinyoma kuri bariya basangira basangirangendo kubera ko bose kuri shahada ya aburuhamani ibuna awufu bashize imbere osimane ibuna afani kuri Ali radiyo allahu ubwo rero ubutumane nawe yayisajyaho arayiyobora twayibonye hafi y'imyaka cumi n'ibiri ayiyobora kuri ijima y'abasangirangendo bose na naho arirabwira abamuhamwe aramwemeza abashyira kuza muri kuzanwa amatiku ngo muri kwirakaza ngo ntabwo mubyemera kayifa kayifa mutabyemera ku gihe cy'ahaba yupfutse utubati nyinshi kwagura ibihugu bya kisilamu kugira ngo ubutumane mbone ahafandira abandi barwari aho hantu hegereranyije n'abandi basangirangendo ubwo rero uko ari radiyanti ahantu uwo yagiyeho twihuse ari radiyanti ahantu uwo yagiyeho hashingiwe kuri ahari urihari wa rehakidi hari abantu nabo bameze nk'aho barebera abandi mu kinyarwanda menya ni nyababitabire niba ntibeshye bareba umwami ni ukuvuga ngo abantu bari bari uruhande rwa osimandi bonafani nyuma y'uko osimandi bonafani yishwe na wa wa twabigarutseho bya byihebe na za ntagondwa zamwigumuyeho zikamwica baberewe ko atangira gushakisha bakagerura ahangaha barangije bajya no kureba ahari andi arababwira ati apana ngewe mureke manze ntuze ntabwo naba umuyobozi yishyizweho ntabwe huya hari abayisilamu hari abantu batandukanye mdewe mureke ndebe ku bintu bimeze ari ajya mu kibazo nyine cy'ishunguzwa rya ubusimani no kureba uko bimeze ni noneho abantu cyane cyane abantu bareberaga abayisilamu muri bo abasangirangendo nabo bari basigaye bakomeye nabo baza kwemeza ko nyuma ya rusumani ko nyuma ya rusumani nta wundi mwiza wafata ubuyobozi atari ari radiyo allaha ane nawe ni gutyo yagiyeho arabyemera aba uwa kane mu basangirangendo b'inyuma y'imana abahamedi isi wa allah asiramu nta yitsibura ngo bano bantu barambuguje ngo bano bantu ngo batumye ngo bayobora ndikuharebera aho yaha yarabyemeye nawe arayobora abashiya turababaza iyo munza muri muri societe muzanamatik wab miaibiazo mui sosiyete ngo zyi imamu iwambeengo ni ali mubirusha ali kubivuganira no kubishimangira cyangwa ni mu byanyua ibeeebyo gutakaza umwanya wa w'abantu no kuyobya abantu eh no kubakura kuri gahunda no kugumya kuvugira kuvuganira eh akazi kanyu uvon baisilamu rero ibingi ni ngombwa kubasangiranya tugana ku musozo

wabuduhum kufrun wa nifaqun wa tuhyanun allah akbar yaravuze ngo imamu tahawi mwa, umweme wa menyi banditse kuri imyemerero ya ahalsunna waljamaa yaravuze ngo dukomba gukunda abasangira abasangirangenda benmwe y'imana Muhammadin sallallahu alayhi alaihi wasalama rwarukundo rutarumo gukabya eh? nturwabashyiya ngo tugire ingabo twerekana ko baba bafite ahubwo n'ubutagatifu bugeze ku rwego rw'ubutumwa cyangwa se rw'ubumana aho ya ibingibi ntabwo urwo rukundo ari rwo rwacu tubakunda nkuko tugomba kubakunda nk'abasangirangendo twere gukabya mu kubakunda yewe niyo haba umwe ntabwo dukabya wari anatabara umenya ahadi ntani uko tubapfobya cyangwa tubarwanye nk'abashyiya bariya abashyiya abantu bane bane bari kurwanya abubakari namamaaisha Aisha nabandi bose bararwanya ntabwo twe tumeze gutyo wahubuhum dinu wa imanu kubakunda niryo e, ko kugira ukwemera waisanako gutunganya wabuuhum kufru kwanga ngende no kubagirra urwango ni wanifaqun wa nifaku niuburyarya watuyanu nino gukora ibyaha kamera cyangwa se kurengera mu byaha kugira urugwango abasangirangendo binyu umwiyemana muhammadin salo aliyasilamu abasilamu rero dusozereza ahangaha ikiganiro cyumve ubushishozi niba utiwemeze ndakeka yuko aya mateka yaranditswe ntawe uzaza ngo ayahindure umuntu no kujya hariya akirirwa mutw'uruk'umurya ari kubita ku bitanga ari kugira ngo mu by'abashyiya ngo arebe gukora ibiti n'ibiti ajya amenyo ari kugenda ari gutana kandi